Ubumenyi n'ubuhanga mu Rwanda rwa Gihanga mwari mutegereje ngo ubu buraje. Duherukana rero mu kiganiro cya Nyabingi hamwe na Ryangombe, ubu rero twagarukanye na ba badogiteri bacu aribo Dogiteri Innocent hamwe na Emmanuel. Duherukana batuganirira ku buryo Ryangombe uko kera byari byifashe. Ubu rero bagiye kutuganirira, murabizi ko dufite ibiganiro byinshi bizahoraho kuri channel. Icyo musabwa ni ugukora subscribe, mukakanda share, mugakanda like, hanyuma mukandika na comment kugira ngo tubone ibyifuzo byanyu. Ubu rero tugiye kugarukana muri bya biganiro byacu twababwiye ko tuzagenda tubagezaho. Hariho Imana y'u Rwanda, imihango, imigenzo, imiziririzo, imihamuro, kubandwa, inzaratsi, imitsindo, imikagiro, amarozi n'imivuriro gakondo. Ubu rero tugarutse tugiye kurebera hamwe uburyo twabonye uburyo Ryangombe yatabawe n'umurinzi, atabarwa aricyo bita igiti cy'umuko. Ubu rero bagiye gukomereza aho bacumbikiye, bagiye gucumbukura cyangwa se gusubukura mu kinyarwanda, hanyuma bakomerezeho kuri cya kiganiro cyacu. Bagiye kutubwira amaherezo ya Ryangombe uko byagenze, hanyuma banatubwire kuri Nyabingi. Mutega amatwi rero, ibi biganiro ni byiza cyane. Yakiriza yakwiye kirazira, nizere ko ibi biganiro bizajya kurangira, dore ko bitazanarangira tumaze kumva akamaro k'Imana z'i Rwanda, zo mu Rwanda rwo hambere. Tukaba rero turi bugire n'abatumirwa, harimo muzehe uzi ibya kera, nawe aratubwira uburyo yumva ibi biganiro. Tugiye rero gucumbukura, reka ne kubatindira, ndabizi amashyushyu yabishe, ndabizi ubu ngubu muri kuvuga ati gira vuba gira vuba. Turahera kuri Dogiteri Habumuremyi Innocent, akomereze aho twacumbikiye, acumbukure. Dogiteri, mwiriwe ni amahoro? Mwiriwe ni amahoro y'Imana, muragahorana Imana y'u Rwanda. Dogiteri Emmanuel, nawe ni amahoro? Ni amahoro kabisa. Ubwo duherukana ejo bundi ibintu byari uburyohe, ubu turakomeje ubwo turi bubabwire ku Mana y'iri Rwanda, Imana z'i Rwanda, dore ko aba ari nyinshi abantu benshi batagunze kubimenyera, ariko muraza kubyumva munasobanukirwe. Aha, mwabumvishe rero ko turi kumwe, ntabwo nababeshyaga. Umutumirwa wo araza nyuma, nta kibazo, ntimutegereze ngo muruhe, nawe arahari. Nari mbakumbuye cyane. Ubu rero tugiye gucumbukurira hahandi twacumbikiye. Abantu benshi barambwiye ngo kiriya kiganiro cyari kiryoshye, ubu rero nizere ko nabwo bari buryoherwe. Dogiteri Habumuremyi Innocent, cumbukura rero utubwire uko Ryangombe, duheruka utubwira ko umukobwa we yaje kurwara, hanyuma bakamubandirwa, hanyuma uratubwira n'ibyakurikiyeho. Ngaho rero umwanya ni uwawe. Murakoze cyane. Ikiganiro cy'ubushize twacumbikiye uburyo ki Ryangombe yari yaraturutse i Uganda, ariko akaba yaragiraga umukobwa witwaga Nyanzinge. Uwo mukobwa uburyo ki yaje kurwara, umwami wariho atumaho abakonikoni, abapfumu, abanyabwenge, abahannyi, kugira ngo bagire icyo basuzuma ku burwayi bwa Nyanzinge. Urabizi ko na n'ubu ngubu iyo umuntu arwaye biba bisabye ko burya iyo umuntu arembye cyane hatagaragaye uburwayi, abadogiteri baricara bakiga ku burwayi bwe, bagakora staff, aho kugira ngo umuntu abacike mu bumenyi bafite, mu buhanga bafite, bigatuma babwegeranya bakareba niba hari icyo yafashwa. Muri urwo rwego rero icyo gihe ntabwo umwami yatumyeho abaganga cyangwa se abo twita abahannyi, abapfumu, abantu bose bari bashoboye gusuzuma no kuvura izo ndwara
umukobwa w'umwami yari arwaye. Nk'uko rero ubushize mwabyumvise kandi cyari ikiganiro kiryoshye cyane, bizakomeza kandi ntimuzarambirwe, kandi ndabizeza ko muzamenya ukuri ku bijyanye n'umuco gakondo no ku buvuzi gakondo, ku bikorwa byo mu buvuzi gakondo by'umwimerere bitanyuze ku myumvire cyangwa se uko abantu bizera banyura hanze y'ukuri, aho kugira ngo bagaragarize ukuri bakagukikira kubera iby'amaramuko cyangwa se indonke, bakagambanira umuco gakondo w'abasogokuruza bacu, bashimangira ibyiza by'imico y'ahandi. Nyamara kandi covid yagaragaje ko nta hantu dutandukaniye mu mibereho y'ubuzima bwa muntu, ko abazungu uburyo ki bemera cyangwa bemera gakondo yabo n'imico yabo n'imihango yabo, ko no mu Rwanda kimwe n'ibindi bihugu byo ku isi buri gihugu kigira gakondo, kikagira imihango, kikagira n'imiziririzo yacyo. Manuel rero nk'uko aho twari tugeze tuganira, urahibuka ko twari tumaze kugaragaza Nyanzinge ibibazo yagize, ariko dukwiye no kumenya ese Ryangombe avaho yari yahavanywe n'iki, ni ukubera iki yaje agashinga imizi mu Rwanda, ni ukubera iki Nyabingi yaje agashinga imizi mu Rwanda, ese ubundi mbere y'uko bagera mu Rwanda ubundi bari abaki, bari bafite nationalite cyangwa se ubwenegihugu bwabo, bakoraga iki, bageze mu Rwanda bakoze iki, ni gute bashinze imizi mu gihugu cy'u Rwanda. Urakoze rero ngaho ukomeza, hanyuma ikiganiro gikomeze kandi ndumva kiri buze kuryoha uno munsi. Amateka abantu badafite batari bazi, banakeka ko tutazi cyangwa se batubona nk'abana mu muco gakondo, bamenye ukuri kwa gakondo kandi ukuri nyirizina. Okay. Ndi muganga Emmanuel nk'uko abenshi babizi, ariko nabibutsaga yuko ubwo yo twatangaga ikiganiro episode ya mbere, Nyanzinge yari umukobwa wa Ruganzu Ndori. Ruganzu Ndori rero yari umwami w'u Rwanda, ari we rero uwo Nyanzinge umukobwa w'umwami ari we waje kurwara uburwayi bukomeye cyane, baza gukora imigenzo n'imiziririzo, uwo Nyanzinge aza gukira. Akenshi na kenshi abavuzi benshi ba gakondo dukoresha imigenzo n'imiziririzo nko ku ndwara ziba zarananiranye zigakira. Okay, ubwo kuri Ryangombe ari we Ryangombe rero uko mumuzi yaje mu Rwanda, ariko mbere Ryangombe ubundi ni umugande, hariya mu bwoko bw'abacwezi hariya mu Bugande. Icyatumye rero aza mu Rwanda, uwo Ryangombe yari afite umwana bita Binego, umwana w'umuhungu, dore ko ari nawe mwana w'ikinege yagiraga, ari we ni nawe wenyine mwana agira. Ryangombe agira umwana bita Binego. Ubwo rero Binego yavukanye imbaraga zidasanzwe kuko babaga hariya mu Bugande, hariya mu bwoko bw'abacwezi. Noneho rero uwo Binego bari bafite inka nyinshi cyane mu bwoko bwo kwa Ryangombe, bari bafite inka nyinshi cyane, nuko Ryangombe aza guhura n'ikibazo cyane gikomeye hariya mu Bugande, kubera ko umwana we Binego ubwo yajyaga kuragira, inka yo yayikubitaga inkoni, yahitaga iramburura. Noneho rero buri uko agiye kuragira, kwa kundi inka ibigucitse we yayirukankana, yayikubita inkoni, inka ikaramburura. Noneho abo mu bwoko bwa Ryangombe baza kubwira Ryangombe, baravuga bati se umuhungu wawe Binego ubu nashaka kuzatumara ku matungo, turabona ibi bintu bizashoboka. Nuko babwira Ryangombe, baramubwira ati rero we n'umwana wawe mwareba ahantu mujya kwibera, aho kugira ngo uyu mwana azatumare ku matungo. Nuko rero uko byaje kugenda, Ryangombe yabonye yuko bishobora kumubera bibi hariya mu muryango we hariya mu Bugande nyine mu bwoko bw'abacwezi, yuko bishobora kumubera bibi, ahita abwira Ryangombe, Ryangombe abwira umwana we Binego ati reka twigire mu Bugande. Murabizi Ryangombe, iyo tuvuga amateka Ryangombe ry'Ababinga na Nyundo na Binego, icyo ni igisekuru cya Ryangombe. Nuko Ryangombe rero yaje gutyo bitewe n'icyo kibazo cy'umwana we wakubitaga inka ikaramburura. Ubwo rero Ryangombe yaje mu Rwanda,
n'amashyo y'inka, afite inka nyinshi cyane. ari kumwe n'umwana we Binego. Baje bafite inka nyinshi, bafite n'imbwa, kuko ari abahigi nyine bakundaga guhiga, biyizira mu Rwanda rero, kuko mu Rwanda rwa mbere hari amashyamba menshi, bibera mu mashyamba borora banahiga. Ariko ubu Ryangombe nyine yari afite umuco w'iwabo wo kubandwa no guterekera, ageze mu Rwanda akomeza kubandwa no guterekera. Ryangombe akomeza kubikora mu Rwanda. Noneho rero Ryangombe yakundaga kwikinira igisoro, akunda gukina igisoro n'abanyabwenge, bakaza bagakina igisoro, nuko baza gutega rero bajyaho intego, baravuga bati rero Ryangombe, nituramuka tugutsinze ku gisoro, nujya guhiga inyamaswa zose uzabona uzazitsembe muri ririya n'ishyamba bari bamutegeye. Nuko Ryangombe ku gisoro aza gutsindwa. Amajije gutsindwa baramubwira ati rero ko utsinzwe, turagutegeka ko nujya mu ishyamba inyamaswa zose uzazitsemba, ku buryo nta kantu na kamwe kazagucika. Nuko rero Ryangombe atsinzwe igisoro, ajya mu ishyamba arahiga, inyamaswa zose arazitsemba. Ni nkuko bakubwira ati mu ishyamba ry'Ikabuye inyamaswa zose zirimo uzazitsembe, ntagire n'imwe uzasigara. Nuko Ryangombe inyamaswa zari ziri muri ako gashyamba bari bamutegeye arazitsemba, ariko umuserebanyi uza kumucika. Mugenzi we bari bajyanye guhiga aramubwira ati se kuri ya muserebanyi gucitse? Ryangombe aramubwira ati wihorere. Kandi bagenzi be bari bamubwiye bati ntihagire akantu kazagucika mu gihe uzaba uri nko muri iryo shyamba. Urugero ni nkuko yaba ari nko mu ishyamba ry'Ikabuye. Nuko rero Ryangombe umuserebanyi uza kumucika, niyabyitaho nyine. Ariko Ryangombe ubwo bukeye bwaho ajya guhiga, ariko mbere yuko yajyaga guhiga yabanzaga kubaza mukecuru, akamubaza ati se mukecuru, ko ngiye guhiga bimeze bite umuhigo w'uyu munsi? Icyo gihe ari bujye guhiga yaragiye umukecuru aramuragurira, atera inzuzi nyine. Urabizi kuragura biri mu buryo bwinshi, hari ukuraguza urugimbu, hari ugutera inzuzi, hari ukuraguza amasimbi, kuraguza ibicu, kuraguza inyenyeri, kuraguza ibintu byinshi cyane nyine biba bihari nyine mu muco gakondo w'Abanyarwanda. Nuko rero umukecuru aramuraguriza, aramubwira ati rero ndabona rero wowe Ryangombe uyu munsi ntujye guhiga. Urabizi rya mukuru riratinda ariko nirihera, kandi umwana wanze kumvira se na nyina yumviye ijeri. Ni nayo mpamvu rero na Innocent dufatanyije iki kiganiro n'abandi bagenzi bacu, uko mwabumvishe nabo baraza kugira icyo babivugaho. Nuko rero Ryangombe yanga kumvira uwo muraguzi w'umukecuru. Ryangombe ajya kwihigira nyine, ageze aho mu ishyamba atangiye guhiga, agiye kubona inyamaswa y'ihembe rimwe. Ariko wibuke ko ari n'umuhigo yagiranye nabo abantu bakinaye igisoro, bamubwira ngo atsembe ibintu byose, ntiyagiye umuserebanyuza kumucika. Nuko kandi Ryangombe nanone urabizi rya mukuru riratinda nirihera nyine, bari bamubujije bati uyu munsi ntujye guhiga nyine. Kandi ubundi iyo yajyaga guhiga yabanzaga guca kuri uwo muraguzi akamubwira ati ndebera bimeze bite. Uwo munsi yaramubwiraga ati jya guhiga ni amahoro, ariko uwo munsi umuraguzi yaramubwiye ati uyu munsi ntago ari amahoro ntujye guhiga. Ryangombe yanga kubyumvira ajya guhiga kubera yamashagagaye. Urakoze Manwe. Ese ibyo bihuriye he n'ibyo tuzi muri Bibiliya bivuga ijambo ryanditse ngo umwana azumvire ababyeyi be igihe cyose ashaka kuramba ku isi? Kimwe nuko ubwo nta hantu bihuriye naho nyina yabwiye Ryangombe ati mwana wanjye ntujye mu muhigo, yagenda agahuriraho n'ikibazo. No kuvuga ngo buriya utumviye se na nyina yumvira ijeri, kandi biravanga kugira ngo uramire mu gihugu witeka guha, no kugomba kumvira so na nyoko. Ariko yanze kumwumvira. Umukecuru urabizi abareba kure nyine, yari yabanje kuragura abona yuko hari ikibazo, yanga kumwumvira. Uko rero uko byaje kugenda rero Ryangombe yarihaye ajya guhiga, yanga kumvira abamuruta. Nuko ageze mu ishyamba abona inyamaswa ije ifite ihembe rinini, avuza induru ati ye baba we, ati ninde wantabara? Abura uwamutabara. Rero iyo nyamaswa nibwo yazaga ikamukubita ihembe ikamutumbagiza mu kirere. Nanone ageze mu kirere avuza induru ati ninde wantabara? Urumva ko iryo hembe ryari ryarangije no kumwinjira nyine, akivuga ngo ninde wantabara,
hari igiti nyine abantu benshi twita imana y'u Rwanda, uretse ko ubu birimo gucika kubera ubu bukoroni bw'amadini. Icyo giti bacyita umurinzi, ari cyo muko. Icyo giti nacyo cyahise kimusubiza ati ndahari. Igiti burya kirumva. Igiti cy'umurinzi cyahise kimusubiza ati ndahari witinya, gihita kimusamira mu kirere. Ryangombe rero ntiyikubita hasi ngo ashwanyagurike, ariko yahise apfa. Nuko rero Noza yaje kubimenya umuhungu we w'ikinege ari we Binego, yaje kumenya yuko inyamaswa ihitanye papa we. Ubwo Binego yahise abatura icumu, arirukanka avuza induru ati iyo nyamaswa inyiciye papa iri hehe. Baramubwira ati dore ngiriya ni ikinyamaswa cy'ihembe rimwe. Nuko uwo muhungu we bita Binego ahita agikubita icumu aragishwanyaguza, arakirahira nyine aragishwanyaguza. Binego rero abayisha icyo kinyamaswa. Noneho rero ubwo Binego nawe akomeza imigenzo ya se yo kubandwa, guterekera, imigenzo, imiziririzo no guhamura, akomeza gukora byose yakoraga. Ni nayo mpamvu rero n'iyi migenzo yose mu Rwanda ihari twagiye tuyikomora ku imana y'inyamahanga, niko nayita. Buriya Ryangombe rega ni imana y'inyamahanga kuko yaturutse Karagwe k'Abahindi, yaturutse Ryangombe yaturutse mu Bugande mu bwoko bw'Abacwezi. Okay, bya Ryangombe wenda n'ubutaha tuzakomeza tubabwire ukuntu bimeze, kuko ibiganiro byacu birakomeza nyine, tuva kuri episode dukomeza ku yindi, tuva kuri etape tukomeza ku yindi etape. Okay, ariko ubwo na Inosa mugenzi wanjye naza gushaka ijambo araza kunyicira isiri, nawe muhe ijambo nabona ikindi ari buvuge. Ariko reka nkomeze kuri Nyabingi, kuko abantu ba kera twari abantu bakurikiranye ikiganiro cy'ejo bundi baravuze yuko na Nyabingi nawe twababwiraho. Rero ubwo reka nkomeze mvuga kuri Nyabingi, nawe mukanya araza kutubwira. Nyabingi rero bakeka yuko ari nk'imana yaje gutyo bakayibona mu Rwanda, ariko ubundi Nyabingi yari umuntu nkatwe. Urabizi umuntu yandika amateka akagera hakaba imana, kandi koko akanasengwa bakamukorera imigenzo n'imiziririzo. Nyabingi rero yari afite ababyeyi, afite se na nyina. Buriya Nyabingi aturuka Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, niho Nyabingi yabaga, hari Karagwe k'Abahinda. Nibwo rero yaje mu Rwanda. Uburyo yaje mu Rwanda rero ndagira ngo mbubabwireho rero, kuko yaje akurikiye Ruganzu Ndori. Noneho rero Nyabingi ubwo yazaga yaje kugera mu ishyamba ry'inzitane. Ubwo Nyabingi nuko yaje. Ariko reka twumve Inosa nimba ari ikindi yakongeraho. Urakoze cyane Emmanuel. None ko utubwiye ko Ryangombe yabayeho gutyo, ukatubwira ko Ryangombe yaje gupfira mu giti cy'umuko, ese byaje kugenda bite? Wenda ikintu twakwigira kuri Ryangombe ni ikihe? Ni igiki gituma bamusenga cyangwa gituma bamuterekerera, kandi wumva ko ntiyumviye, bituma ntiyumviye uwo mukecuru watubwiraga, ntiyumvira n'abahigi bagenzi be kwica wa muserebanya niba nakurikiye neza, ntiyumvira na mukecuru amubwira ati uramenye ntujye guhiga uno munsi. None ko ntiyumviraga, ikintu twakwigira kuri Ryangombe tutaragera kuri Nyabingi ni nk'irihe somo twakwigira kuri Ryangombe rituma bamuterekera, rituma bamwambaza bamwe na bamwe? Ndabizi ko muri iki gihe cya religiyo cy'aba missionnaire baje mu Rwanda cyangwa se muri Afurika, batwigisha iby'Imana, bya bindi by'Imana yacu turabyibagirwa. Ni uwuhe mumaro mukuru cyane utuma tubasha kuba twaterekera Ryangombe nk'Abanyarwanda nk'umuco w'Abanyarwanda? No kuvuga ngo Ryangombe ikintu tumwigiraho, ubundi Ryangombe yari umuhigi, Ryangombe yari umuvuzi wa gakondo. Kubera ko Ryangombe ikintu twamwigiraho, abami iyo bajyaga gutera niwe biyambazaga. Murabizi ko na Ruganzu Ndori ajya gutera kwa Nyanzira, yabanje kujya kubaza Ryangombe, aramubwira ati nakora iki kugira ngo njye gutera. No kuvuga ngo Ryangombe yari nk'abamenya. Urumva rero no kuvuga ngo hari ibintu byinshi yabashaga kumenya twe tutazi. Ryangombe rero ikindi twamwigiragaho, Ryangombe yari afite ubuhanga bwinshi, yari afite ubugenge, yari afite, we yategekaga ibicu bigahinduka nk'ubu ngubu urabona ni ku manywa, agategeka bikaba nijoro.
Ryangombe rero yarategekaga imvura ikagwa. Ryangombe rero yaravuga ngo umuriro wakukaka atawukozeho. Ryangombe rero yabashaga gukubitisha inkuba, akavuga ati inkuba zikubite zigahita zikubita ako kanya. Urumva ko Ryangombe, kandi ibyo byose Ryangombe yabashaga kubikora kubera ko yari afite imigenzo, imiziririzo yakoraga. Yarabandwaga, yaraterekeraga, ariko cyane cyane yabikoraga akabandirwa imandwa z'iwabo mu Bugande z'Abacwezi, agaterekera n'imandwa zabo zo mu Bugande z'Abacwezi. Noneho uko abikora ni nako Abanyarwanda babibona, kuko Abanyarwanda benshi bajyaga guhakwayo kubera ko yari n'umukire cyane. Uriya Ryangombe yari afite amashyo y'inka, yari akize cyane, n'Abanyarwanda bajyaga gukorayo. Ariko Ryangombe icyiza twamwigiragaho ni uko nawe ari mu bantu bagize ubumenyi, ubuhanga bwo gukwirakwiza ubuvuzi gakondo mu Rwanda, kuko abami niho bajyaga kwivuza, abami niho bajyaga kuraguza. Urumva ko ari umuntu wari udufitiye akamaro igihe nk'iki ngiki. Ariko murabizi Ryangombe rya Babinga, urumva ko se ni Babinga, urumva Nyundo na Binego. Binego ariko ubuvuga reka tuvuge igisekuru Ryangombe rya Babinga, urumva birakurikirana. Ryangombe rya Babinga na Nyundo na Binego, na Binego bya Kajumba. Okay, nabyo mbyongeyeho. Ariko Binego nyine ni umwana wa Ryangombe. Kandi rero ni ukuvuga ngo n'ababandwa n'abaterekera bakoresha icyo gisekuru Ryangombe rya Babinga na Nyundo na Binego bya Kajumba. Icyo ni igisekuru kiba cyuzuye neza 100%. Okay, reka twikomereze rero. Nimba Innocent urakoze cyane nk'uko ubivuze. Ikibazo cyagiraga kiti ese ni irihe somo twakwigira ku mico cyangwa se ku mikorere ya Ryangombe? Mu by'ukuri Bibiliya n'iyobokamana y'abazungu hari ijambo rivuga riti uzubahe so na nyoko kugira ngo uzakunde uramire mu gihugu Uwiteka Imana yagusezeranije. Ndabisanisha nuko Ryangombe nyina yateze umushumi mu nkomanizo z'umuryango, akamusaba kutaharenga ngo ajye mu ishyamba, kuko indagu cyangwa se indoto zari zamubwiye ko uwo mwana narenga umushumi akagera mu ishyamba riza kumumira, bivuze ngo ashobora guhuriramo n'ibibazo. Rero ntibyateye kabiri Ryangombe ku buhangange bwe n'ubutwari yumvaga afite, yasuzuguye imitekerereze cyangwa se amagambo yarabwiwe na nyina, nyine kwanga kumvira nyina yumviye ijeri. Ibyo ntabwo byamuhiriye. Biraza rero mu muco nyarwanda bikadusaba ko dukwiye kumvira ababyeyi bacu, tukumvira ubuyobozi bwacu, kwiyo buduha impanuro. Izo mpanuro ziba ziturutse ku mubyeyi mukuru, ziba zifite icyo zishushanyije mu buzima bw'umwana cyangwa se mu buzima bw'umunyagihugu. Saba rero nicyo nari mfite cyo kongeraho kuri icyo kibazo warubajije, ukuntu twasanisha cyangwa se icyo twavuga ku myitwarire ya Ryangombe icyo gihe ajya guhura n'ibibazo by'urupfu rwe. Murakoze cyane Dr. Innocent hamwe na Emmanuel. Ndumva ko ikiganiro cya Ryangombe kirangiriye hano. Murumva ko harimo inyigisho yo kubaha abaturuta, kubaha ababyeyi bacu, abayobozi, kubaha itegeko ntiturirengeho. Hanyuma rero umwana w'umukobwa we ubona wameze ibere, ugatangira kuvuga ko mama wawe ntacyo amaze, kumva ko papa wawe ntacyo akumariye kubera ko gatuza kabaye kanini, we muhungu kumva ko wanize ijwi ringana nk'irya Skoya. Ugomba kubaha ababyeyi bawe, kubaha abayobozi bawe, icyo bakubwiye ukacyumvira. Dukomeza rero n'abadogiteri bacu ntabarambira, tugiye rero noneho kureba ese Nyabingi ni iki? Nyabingi mu Rwanda yaje ite? Yavuye he? Inkomoko ya Nyabingi muri makeya. Turahera kuri Dr. Innocent watubwira Nyabingi inkomoko yayo, hanyuma na Emmanuel agakomereza.
Murakoze cyane. Iyo urebye amateka y'u Rwanda atubwira ko Nyabingi Nyabyishi uterekerwa ufatwa nk'Imana y'u Rwanda, bajyaga kwambaza kubaho, bakamwambaza kubaha byinshi cyangwa se kubarinda ubukenya, kubarinda guhura n'ibibazo runaka. Yari umwe mu mateka y'u Rwanda. Na n'ubu abantu benshi mu muco nyarwanda hari abakimwiyambaza, ariko nk'uko ubushize nabivuze kandi na n'ubu nyibivuga, turahuriza ku kuba abo bantu amateka agaragaza ko atari abavuka Rwanda, ari abaturutse mu bihugu Tanzania, Uganda, aho hagiye havuka ibihangaje cyangwa se abiswe Imana z'i Rwanda, ariko ko mu Rwanda ubusanzwe bemeraga Imana rurema, Imana yaremye abantu, Imana yirwaga ahandi igataha i Rwanda, Imana yaremye ibintu kera, ni ukuvuga iya kare, yakaremye, yabyaraga abantu, yaremaga ibintu, yahanze ibintu. Muri ibyo bitekerezo bivugwa ko Imana yaremye muntu, kandi ko Imana nyarwanda yari ituzi imbere y'uko tubaho. Niho hagaragaye rero ko nyuma yaho haje kuza Nyabingi, akaza ari igihangaje, akaza Ryangombe akaza ari igihangaje. Nyuma mu mateka n'ubundi bikaba biri kwigaragaza ko hari Imana yindi y'abarangi, nayo ibyo byose ugasanga ari Imana zagiye zituruka hirya nyuma y'amateka yabanje yavugaga ko Imana nyarwanda twemeraga, abakurambere bacu bemeraga mbere y'uko izo mana ziza, ko yari Imana ifite imbaraga. Ariko nyine nk'uko tubizi, nk'uko twabivuze, ukwemera ko Imana runaka ishoboye, kandi iyo wemera, iyo wizera, byose birashoboka. Twagarutse uburyo ki twemera Imana y'abazungu yaje isimbura Imana nyarwanda, ikazana amateka ya Yezu cyangwa se Yesu. Uyu munsi abantu babonekerwa, abantu bahanurirwa, iyo babonekewe bakabona Yesu, babona ya foto ya wa muzungu wakinye filime, kandi bakabona ko abakiza, kandi akabakiza muri ya shusho, kandi uwakinye filime deja siwe Yesu, sinawe Yezu. Ariko abaturage bose barabizi ko iyo tubonye ishusho bayitera icyuma, twese turarira tuvuga ko Yesu wacu bamuteye icyuma. Ariko muribuka ko mu myaka ishize uriya mugabo yavuze ati niba mutamaye amafaranga ndajya gukina porono. Murabizi byaravuzwe cyane, kandi yahawe amafaranga kugira ngo adakina porono. Ariko iyo twizera ya shusho kandi ikadukiza, kandi tukanabikirizwamo, tukabyungukiramo, ndetse tukanabona ko niba dusabye ko Imana idukiza ikintu runaka, ikidukiza mu ishusho rya Yesu, no kwizera Yesu, tukayisaba ko turinda ibibi, tugasaba ko Yesu aturinda ibigeragezo n'imyuka mibi, kandi bigakunda mu ishusho rya wa muntu wakinye filime n'ubu ukiriho. Nyamara Yesu ashize imyaka 2000 cyangwa hafi ijya kugera ku 2000 avuye mu mwuka, agasigara yenda imusozi, akagaruka mu ishusho y'ubumana. Okay, nicyo rero navugaga nanone ku mateka y'Imana, no ku mateka yabaje ku isi mu ishusho y'umuntu, bakaba baragiye bahabwa agaciro. Uragera mu Bayisilamu usange Muhammad nawe afite uko afatwa mu idini ya Isilamu, ko ari inzira ibafasha
banyuraho kugira ngo abagereze ubusabe ku Mana. Ukaza nugera mu Bahindu urasanga nabo ari uko, cyangwa se mu Bahinde urasangamo Imana. Nugera mu bindi bihugu muri za Mali urasangamo Vodou. Nugera mu bindi bihugu hose uragenda usanga iyo utanize umuco w'igihugu usangamo ko hari imyemerere, imyizerere yatumaga ibihugu runaka bizamuka kugera uno munsi. Ariko ahangaha nkaba nasaba ibihugu byacu kimwe n'ibindi byose Nyafurika n'ibindi byo kwisi kuba mu kwemera umuco bakwiye gushinga imizi bakareba no hasi handi ku mizi y'umuco, batarebye gusa. Ngira ngo covid yagaragaje byinshi mu myemerere, mu myizerere, ku buryo abantu bakwiye kwibuka umuco gakondo w'abasogokuru babo, buri igihugu ku kindi. Saro murakoze Manuel, wakomeza ukatuha amakuru ya Nyabingi n'abandi bose bakoranaga n'ibyegera bye. Nyuma rero mu kujya gusoza nyine tukagaragaza ese izo mana zatumariye iki, zitumariye iki, zadufasha iki mu mateka y'igihugu cyacu. Okay, nuko rero uko mukomeje kudukurikirana ibi n'ibiganiro bikunzwa ahantu henshi hatandukanye, ni muganga Emmanuel muvugana. Okay, no kuvuga ngo rero buriya Ruganzu Ndori ajya kuza mu Rwanda ni ibintu byari byabanje kwigwaho hariya mu bwami bwa hariya muri Tanzania, Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Murabizi ko Ruganzu Ndori yavuye mu Rwanda ari umuhungu w'umwami, agenda ahunze, aragenda ahungira hari Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, abariho yibera kubera urumva yarahunze kubera ko ubwami bwabo hano mu Rwanda bwari bwatewe nyine. Abanyabwenge bahungisha Ruganzu Ndori, baramuhungisha bamujyana Karagwe k'Abahinda hariya muri Tanzania. Nuko rero Ruganzu Ndori akomeza kwiga ibintu byo kurwana n'ibintu by'ubugenge. Murabizi ko Ruganzu Ndori ari umuntu nawe uwakoze ubugenge cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho yakandagiraga ku rutare, ibirenge bye bigasigara ku rutare. Murabizi ko Ruganzu Ndori ari we muntu wageze mu majyepfo ahantu hari ikibuye kinini cyane cyicaga abantu. Nuko Ruganzu Ndori agikubita intore zaragishwanyaguza. Murabizi ko Ruganzu Ndori ingabo ze zaburaga amazi yo kunywa, agatera icumu rikagenda rigatobora umusozi, amazi akaboneka bakanywa. Murabizi ko Ruganzu Ndori yinjiriraga mu musozi agahingukira mu wundi. Murabizi Ruganzu Ndori yarafite imbaraga zidasanzwe zo kugusha imvura. Ruganzu Ndori yarafite imbaraga zidasanzwe zo gutegeka ibicu bigahinduka umwijima, cyangwa se haba ari nko kumanywa akahahindura umwijima, yaba ari ninjoro akahahindura umucyo. Murabizi yuko ingabo ze niyo zajyaga kurwana, ingabo ze zikamubwira ziti tubuza amazi yo kunywa, yateraga icumu, aho icumu riguye hagahita hatoboka umugezi bakanywa. Ruganzu Ndori rero yarafite ubugenge bwinshi cyane, aho yagiraga Ruganzu Ndori igisoro yagicukuzaga intoki, ako kanya yahitaga acukura igisoro cyahitaga cyicukura bitewe n'ubugenge bwe. Ruganzu Ndori rero n'amajanja y'imbwa ze muzayabona. Ruganzu Ndori we muzanabona n'ahantu henshi cyane ajya hari ibimenyetso, nka hano ku musozi Jari ahantu yagiye akandagira ikirenge cye kigasigara ku rutare. Murabizi ku kirenge cya Ruganzu ni henshi cyane ubuhanga yagiye akora nyine, ariko ubwo buhanga akenshi cyane yagiye abukomora hari Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Reka rero twikomereze kubera ko turacyafite n'iminota myinshi. Ariko Manuel, ko numvise uko tuza amateka aryoshye cyane ahubwo kurushaho. Uzi ko ubundi turamutse dufite abantu benshi bakunda umuco nyarwanda na leta zacu zikabigiramo ubushake, bikabishoramo n'amafaranga n'imitahe, uzi ko hari aho histoire ya Ruganzu Ndori wumva cyane ifitanye isano n'histoire cyangwa se amateka ya Yesu. Ubwo Ruganzu Ndori yagendaga agatera icumu mu musozi, iriba rikavuka, ubwo imbwa ze zakandagiraga hano ahangaha muri Rulindo, mu karere ka Rulindo, ku kirenge, arahitwa ku kirenge cya Ruganzu. Murabizi ko higeze naho haba amabuye,
aho agaragaraho ikirenge cya Ruganzu cyangwa se amajanja y'imbwa, aho bavuga ko mwabonye ko barahasukuye neza cyane ku buryo abantu ari ahantu hagendwa. Urumva ko ayo ni amateka igihugu cyacu gikwiye kuzamura cyane, n'imitahe tukaba twashaka ibindi bihugu byo hanze bikaba byadufasha kwandika amateka. Ayo mateka ndumva ashobora kuzafasha isi. Wasanga n'ibindi bihugu nabyo hari amateka asa nayo ku buryo baramutse bayegeranije ubona ko hari icyo byageraho. Aho ngaho rero nkaba numva nabyo ari indi ntera, ari no kwibutsa inzego bireba n'ubuyobozi bufite mu nshingano kuba amateka yacu bayaha intuza icyerekezo, akagira icyo afasha isi yose, by'umwihariko u Rwanda. Murakoze rero, tugikomeje ukaba amateka ya Nyabingi nkuko ukiyakomerejeho, wakomeza ukaduha amateka nyayo uko yagenze, uko yabayeho n'uno munsi, uburyo ki bihagaze ku butaka bw'u Rwanda. Okay, reka dukomeze rero, ariko cyane cyane buriya ubuhanga bwacu bwagiye buturuka hanze mu bihugu by'abanyamahanga. Murabizi mu Rwanda dufite imana y'irarire yo mu majyepfo, tukongera tukagira imana y'imanka, murayizi namwe, imana y'imanka bita Ara. Tukongera tukagira imana, ubwo ndavuga ni imana nyinshi ziba mu Rwanda, tukagira imana y'i Yerusalemu nyine, imana yo muri Isiraheli. Murayizi ko ni imana nyine abanyarwanda dukunda cyane, kandi iyo mana ifite n'abayoboke benshi cyane. Tukagira n'imana yirirwa ahandi gataha mu Rwanda, tukagira n'imana Ryangombe tubandwa tugaterekera, tugakora imigenzo n'imiziririzo, tukagira n'imana Nyabingi, haba intore za Nyabingi nyinshi cyane mu Rwanda. Mbese tukagira imana nyinshi, hari n'ibiti kubera ibitangaza bigenda bikora, abenshi ukabyita imana, ariko urumva aba ari imana nyinshi. Urumva nk'igiti ugiye kikaguha urubyaro, icyo gihe icyo giti urakiramya nk'imana yawe. Abenshi ni ukuvuga ngo mu Rwanda ubundi tugira imana nyinshi, ariko n'abazambaza, ariko wenda navuga ngo nk'imana ifite abayoboke benshi mu Rwanda ni imana y'Isiraheli. Imana yo muri Isiraheli niyo ifite abayoboke benshi cyane mu Rwanda. Noneho abandi ba kabiri bakurikiraho imana y'imanka. Ni ukuvuga ngo imana y'imanka nyine yo mu bari Abarabu nayo ifite abayoboke benshi cyane mu Rwanda. Ariko kera izo mana ntabwo zari zihari. Urumva ko ni imana z'inzaduka nyine niko nazita, ariko zaraje zihita zifatisha. Ubundi kera twagiraga izindi mana zitari zo muri Isiraheli, twagiraga imana zitari iz'imanka, twifitiye imana zacu, ariko nazo zabaga zitandukanye mu bundi buryo butandukanye. Okay, reka nikomereze kuri Nyabingi Biheko rero uko byari bimeze. Nyabingi Biheko rero yiberaga hariya mu Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Hari n'umugabo bitaga Kavuna, ari naho havuye wa mugani turakaruha nk'uwa Kavuna. Nawe buriya Kavuna nawe yabaga hariya i Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Bajyaga batega ugutwi rero bakumviriza iby'ibwami, bakumva ukuntu Ruganzu Ndori azatera u Rwanda, bakumva ahantu azaca n'ahantu azanyura. Nibwo Kavuna rero yaje kubwira Ruganzu Ndori atari kuwambabariye tukazajyana i Rwanda tukajyana gutera. Nabyo kubera ko bifitanye isano na Nyabingi Biheko nabyo turabivugaho. Na Nyabingi Biheko rero nawe yaje kumutega amatwi nyine, nawe asaba yuko nawe mubaza mu Rwanda nawe bazazana. Ariko abo bose Ruganzu Ndori yaje kubata. Ni ukuvuga ngo rero Nyabingi we abonye ko Ryangombe, Nyabingi we abonye ko Ruganzu Ndori aje mu Rwanda, ni ukuvuga ngo bose baraje, ariho na Kavuna we yaje atwaye imiheto, atwaye nyine iby'urugamba. Nuko rero bigeze mu ishyamba, Ryangombe kuntu yararebye abona atakambukana, yangaga kuzana n'abantu benshi. Nibwo rero Ryangombe yaje guta Kavuna, amuta mu ishyamba. Yahise areba abasare arababwira ati njye nimunyambukane mungeze mu Rwanda, Kavuna naza mumubwire yuko nagiye namusize. Noneho rero Ruganzu Ndori ahita afata ubwato, ahita yiyambukira arabata nyine. Yiyambukiye Ruganzu Ndori
ayizeye mu Rwanda. Nuko Kavuna aje aravuga ati se umwami Ruganzu Ndori ko twari kuzana mu Rwanda byagenze bite? Abasare baramubwira ati yagutaye nyine yigendeye. Noneho Kavuna rero arareba ati se koko kubera iki Ruganzu Ndori yansize? Nuko rero Kavuna yahise afata imiheto arayivunagura, amaje kuyivunagura ahita yinaga mu nyanja, ahita yinaga mu mazi nyine. Noneho rero niho havuye wa mugani ngo urakaruha nk'uwa Kavuna. Niho uwo mugani wavuye rero, buriya Kavuna yari yahuye. Niho uwo mugani waturutse nyine. Ariko rero ibyo kuko impamvu nabishyizemo bijya guhura n'ibyabaye kuri Nyabingi Biheko. Ubwo rero Nyabingi Biheko rero yaje kugumaho mu ishyamba, yaranatwite nyine n'umwana w'umukobwa ari we yaje, uwo mukobwa yaje kuvuka bitagaho, uwo mwana yakomokaga ku mwami. Nuko nyine uwo Nyabingi Biheko inda iramukomerana cyane, Nyabingi Biheko noneho rero inda iramukomerana cyane, noneho aryama ku gahu. Ni naho yaje kwibaruka umwana w'umukobwa kubera ko yamubyariye ku gahu. Ariko ako gahu nyine ni ukuvuga ngo ako gahu niho yabyariyeho umwana, niho yibarukiye umwana w'umukobwa. Uwo mwana w'umukobwa amwitagaho, uwo mwana rero w'umukobwa amwitagaho. Ubwo rero kubera ko Nyabingi Biheko yaravuye Karagwe k'Abahinda, yanze gusubira inyuma, aravuga ati reka nkomeze mu Rwanda. Nubwo akomeza mu Rwanda, nuko Nyabingi Biheko akomeza mu Rwanda, araza yibera mu Ndorwa, yibera mu majyaruguru nyine, yibera mu majyaruguru, aho akomeza kwiberayo akora imigenzo. Ubundi Nyabingi Biheko yaratunzwe no kuragura, guterekera, kubandwa no kuvura. Noneho rero Nyabingi Biheko rero yaje no kuragurira abami. Noneho rero umwami niwe waje no gutanga itegeko, aravuga ati uyu Nyabingi bitewe n'ubuhanga afite, bitewe n'ubushobozi afite, uyu Nyabingi naramuka apfuye mujye mumuterekera, mujye mumuterekera, mukora imigenzo yo kumwibuka. Ni urumva ko ari n'itegeko y'umwami yuko tugomba guterekera Nyabingi, yuko tugomba gukora imigenzo n'imiziririzo yo kumwibuka. Reka dukomeze rero, ndabizi ko dufite ikiganiro cy'isaha, reka dukomeze tuganire, ndabona ko n'iminota igihari. Ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze, Nyabingi yaratunzwe no kuvura, imigenzi, imiziririzo, imihango, imihamuro, kuko yaraguriraga n'abami. Urumva Nyabingi nawe turi mu bantu bamwe dukesha ubuvuzi gakondo. Nyabingi rero yakomeje aho ngaho. Nyabingi yagiraga intore za Nyabingi, abantu bamukoreraga nyine, abantu bamuherezaga. Nyabingi rero yari afite umwana umwe bitagaho, uwo mwana nawe niwe wakoraga imigenzo n'imiziririzo. Ariko uwo Nyabingi bamwitaga Nyabyishi, Nyabyenda, Nyabyinshi. Ukuvuga ko Nyabingi yari afite abantu benshi akorera, agira gute. Ni ukuvuga ngo Nyabingi yaje gupfa, ariko kubera ko umwami yari avuze yuko tuzajya tuterekera, tuzajya tunamuterekera, tukazajya tumwibuka. Kubera iryo ryari itegeko y'umwami, ni nabwo na bugingo n'ubu ngubu Nyabingi Biheko dukora imigenzo n'imiziririzo yo kumwibuka, kubera ko ryari itegeko y'umwami. Ariko nuzajya wumva Nyabingi, Nyabingi ntago ari umuntu uteye ubwoba, ni umuntu wabayeho. Ariko kubera ko yakoze ibidasanzwe kandi wowe utashobora, ni nayo mpamvu dutegetswe ko tuzajya dukora imigenzo n'imiziririzo kugira ngo tumwibuke, kubera ko nabyo biri muri bimwe mu itegeko ry'umwami. Kandi nanone iyo bamwe muri abo yo batabikoze, ni nayo mpamvu abantu bafatwa n'uburwayi bwa Nyabingi. Urabizi wanyu nimba baraterekeraga bagaterekera Nyabingi, cyangwa mu bwoko bw'iwanyu harimo intore za Nyabingi bakaba batakibikora, bakaba batagikora imigenzo yo guterekerera Nyabingi, noneho bagafatwa n'uburwayi bukomeye, bakayoberwa icy'ubwo burwayi icyabuvura. Urabizi nkawe uteze amatwi iki kiganiro, urabizi ko iwanyu bajyaga baterekerera Nyabingi, ariko Nyabingi bakaba batakimuterekerera. None ukaba warafashwe n'uburwayi bwo kuzingama, ukaba warafashwe n'uburwayi bw'ibisazi, ukaba warafashwe n'uburwayi buturuka kuri Nyabingi kubera ko imigenzo ya Nyabingi utakiyikora, watugana tukakuvura ugakira. Watugana nka nimero yanjye ni 0788 52 13 54, cyangwa se ya Tigo ni 07 2 50
95 110. Ni ukuvuga ngo mbahaye nimero ariko nabo n'abagenzi banjye baraza kuzibaha, ni 07 50 95 110. MTN ni 07 52 13 54. Okay, reka wenda nari nshishijemo nimero ariko n'abagenzi banjye baraza kuzibaha nyuma. Ni ukuvuga ngo uramutse ugize ikibazo cy'uburwayi nk'ubwo buturuka kuri Nyabingi cyangwa se buturuka kuri Ryangombe, kubera ko hari imigenzi wanyu bakoraga iyo batakiyikora muterwa n'uburwayi, cyangwa mugaterwa n'umuzimu w'umurwagasi, cyangwa mugaterwa n'umuzimu wo kwa Nyabingi cyangwa kwa Ryangombe, icyo gihe uhamagara umuganga Innocent akakuvura ugakira, cyangwa se ugahamagara muganga Emmanuel nawe akakuvura ugakira. Ubwo ubasha guhamagara aragufasha, kandi imiti tuba tuyifite 100% ivura ibyo bintu, kandi niyo migenzo n'imiziririzo tuguha imiti ku buryo nta kibazo ushobora kugira muri famiye y'iwanyu, iyiwanyu mwabikoraga kera mutakibikora. Ubwo mukanya rero Innocent araza kunshira isiri nawe muhe ikiganiro. Urakoze cyane bwana Emmanuel. Uragira uti guterekera, ahubwo ubwo nashakaga kugira ngo abantu mbabwire ise ubundi guterekera bimaze iki, niye impamvu yo guterekera. Ubundi abantu baterekeraga kubera ko bagiraga ngo barwanye indwara zimwe na zimwe mbere yuko zibaho, bimwe cyangwa se kugira ngo batabura imbyaro, cyangwa se kugira ngo badapfa gupfa impfu mbi zitunguranye. Nta bantu rero bajyaga guhaha cyangwa se guhakwa batabanje guterekera ngo arebe ko bizabagwa neza. Abandi bemeraga ko badashobora gutunga batabanje guterekera, ubundi cyangwa se ngo bagire icyo batunga batabanje kukimurikira iki abazimu. Ibyo guterekera rero byari birimo uburyo bwinshi cyane, ni byinshi byatumaga baterekera. Abenshi bavuga ko kandi guterekera byadutse igihe umugore wari ufite mukeba we yumvise ko umwana warira, maze agahamagara mukeba we, uwo mukeba we akamubwira ngo amuhoreze umwana. Undi rero aho kumuhoza akaza akamusukaho umugore wapfuye amazi y'urubindi, amubwira ngo uwapfuye ntazuka, ngo pfa uhere. Urumva rero ubundi amateka yo guterekera, impamvu abantu baterekeraga zari nyinshi cyane. Hari uburyo bwinshi bwatumaga abantu baterekera, muri bwo nubwo ngubwo mbabwiye, nuko umuntu wajyaga gushaka akazi yashakaga kumenya niba akazi kazamuhira, urukumva byajyanaga no kuraguza, akamenya niba akazi kazamuhira, noneho akanategura ko ako kazi kazamuhira. Murabizi ibyo ni ibintu byinshi cyane bibaho, kandi byagiye bibaho ko abantu iyo bakeneye gutegura ibintu bategura uburyo ki bizagenda neza, n'uburyo ki yenda bagashaka no kumenya uburyo ki bizabagwa neza. Nibyo rero uyu munsi bamwe yenda tujye mu gikristo, abantu benshi iyo birinze ko bavuga ko bagiye kuragura cyangwa guterekera bajya guhanuza, ariko nyamara ndagukangurira abantu bazajye binjira mu muco neza, bareba abo bantu babahanurira bazasanga babikora mu buryo bwo kuragura cyangwa se guterekera. Kabone nubwo ubundi ibintu byo kwemera no kwizera bigenda rakituwarize, bigendana n'igihe, ntabwo bisigana n'igihe. Ni ukuvuga ngo ntabwo biba bikeneye kugaragara ko ari bya bintu bya kera. Niyo mpamvu ubona uyu munsi n'uyu munsi usanga koko ibintu by'uyu munsi byari transformye, bikava mu kwitwa ko ari guterekera cyangwa se kuragura cyangwa se kuraguza, bikajya mu guhanura no kwerekwa no kugira gute, or no guhindura inyito
winjiye neza mu bikorwa uzasanga nabo baragura cyangwa baterekera cyangwa bapfumura nk'abandi bose. Gusa muzajye mubyinjiramo n'ubuhanga n'ubumenyi, muzajya mubona byose bikorwa nk'uko Emmanuel abikora cyangwa n'abandi babikora. Hanyuma ariko utabyinjiyemo neza, utabyinjiranyemo ubuhanga, ntushobora kumenya ibyakozwe. Sawa rero tukaba twakomereza aho twari tugeze. Emmanuel wakomeza, hanyuma abantu bakamenya ukuri kw'ibyabaye, kw'amateka y'isi, uburyo ki Nyabingi, amateka Nyabingi ukuntu yaje kubi Imana y'u Rwanda kandi yaraturutse Karagwe k'Abahinda, abantu bakamuramya kugeza uyu no munsi hakaba hari abantu bagisenga Nyabingi. Ni ukuvuga ngo mu kanya wenda dufite n'undi, kuko ikiganiro ntabwo tugikora twenyine, cyangwa se igitaramo umuco nyarwanda, urumva ko tuba tuvuga ku bintu bya kera, ibintu by'amateka, kandi noneho n'ibintu bijyanye n'imivurire, uburyo dushobora kuvura umurwayi dukoresheje imigenzo n'imiziririzo, umurwayi agakira. Kandi koko niko byagenze, murabizi ibwami ubwo Nyanzinge yarwaraga bakoze imigenzo n'imiziririzo, hariya ibwami arakira. Ni ukuvuga ngo turacyafite iminota igera nko ku 10. Ubwo nimba hari n'undi uri butubwire araza ku barakoze cyane abadogiteri bacu. Ngewe numva biryoshye, numva twanakomeza, ariko kubera igihe kandi tukaba dufite n'umutumirwa uri butubwire uburyo abona Imana y'u Rwanda, cyangwa akatubwira uburyo yumva ikiganiro, cyangwa se ndagira ngo mbabaze ko mwatubwiye ibyiza bya Ryangombe, ariko ntabwo numvishe ibyiza bya Nyabingi. Ntabagoye nk'abadogiteri, mwihangane, nkunda amateka cyane, mutubwire niki twakwigira ku Nyabingi, ni bihe byiza yakoze. Numvishe ko yabyaye umwana witwa Gahu, akamubyarira ku Gahu, yego. Noneho ndashaka kumenya ni ibihe byiza bya Nyabingi, niki twamwigiraho nk'urubyiruko cyangwa nk'abantu b'abakristiani b'iki gihe. ni ukuvuga ngo ibyiza bya Nyabingi Biheko. Nyabingi Biheko rero nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda, uretse ko na Ryangombe nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Na papa wa Innocent nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. No kuvuga ngo dufite abantu benshi cyane, na papa wanjye nyine na sogokuru wanjye nyine wari umuraguzi hari ibwami, hariya nyine mu majyepfo nyine hari ibwami nyine mu Bikari Nyanza, na sogokuru wanjye nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Urumva mu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda navugamo hari Ryangombe, nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Harimo Nyabingi Biheko, nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Na se wa Habumuremyi Innocent nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda, hamwe na papa wa Emmanuel Dusabimana nawe ari mu bantu batangije ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo ni abantu benshi cyane. Urakoze cyane nk'uko ubivuze, mu bisekuruza byacu kuva kuri ngewe, kuri kuwambyaye, kuwamubyaye, byagiye ari uruhererekane kugeza uno munsi. Natwe tukaba turi abavuzi gakondo kandi tubitoza n'abana bacu, atari uko abantu bari guhura n'ubukene yarimo acuruza akavuga ko ari umuvuzi gakondo, uwo birukanye mu kazi ka leta akavuga ko ari umuvuzi gakondo kubera ko yamenye gukoresha igisura cyangwa se ibumba cyangwa se amakara, yabyumvise kuri radiyo akajya hariya akitwerera ubuvuzi gakondo. Ibyo nabyo birahari, ariko ubundi tuzi neza ko mu gihugu cy'u Rwanda isoko y'ubuvuzi gakondo mu Rwanda ni umwami Gihanga, Gihanga Ngoma Ijana wari ufite umutwe witwaga gakondo. Hanyuma uwo mutwe akaba ariwo byahereyeho abantu bakora umwuga w'ubuvuzi gakondo ukitwa gakondo, kuko murabizi amateka uburyo ki uwo mutwe abantu bakomerekaga bakagenda bagashaka ibikakarubamba n'iki, bakiyomora ahantu isasu ry'icyo gihe ryari umwambi, aho umuntu bamukubitaga umwambi cyangwa se icumu akanyuzamo icyuma gishyushye kugira ngo aho hantu hongere hisubize here ku amaraso yo kuguma kuva ngo umuntu abe yapfa kandi koko umuntu agakira.
biraza noneho rero bigera ubwo uyu munsi turabavuzi gakondo kandi b'abahanga atari abavuzi gakondo babyitirira cyangwa se batekereza ko babihimba. Burya iyo uhimba ugira kwica benshi nubwo ushobora gukiza benshi. Iyo uhimba atari ibintu uvana ku babyeyi ngo ube ufite experience uvuga uti iki giti ndabizi ko data yagikoresha gatya none nanjye ndagikoresha nta kibazo gitera. Iyo uhimba kugira ngo ikintu uzamenye ko ari kizima ugomba kugira abapfuye kugira ngo uzagere kuri experience. Aha rero niho yenda twebwe dufite experience mu kuvura kandi ihagije mu buryo bwafasha igihugu, mu buryo bwafasha n'abari hanze y'igihugu, mu buryo abatugana n'abazatugana bazabona ko ubuvuzi gakondo dukora ari ubw'umwimerere kandi ko tutabushakisha, biri mu maraso, biri mu musatsi, mu nzara, mu mubiri, mu ruhu. Ntabwo ari ibintu uyu munsi umuntu ari kuvuka ngo yitwerere kuko yumvise ko hari ikivura cyangwa se ko inzara imwishe agafata amashini ibeshya, agafata quantum akabisha abantu. Ariko ahangaha nigeze gutanga ibiganiro byinshi sara minisante ngo imanukire irebe ibikorwa n'abavuzi gakondo kuri mashine imanuke no hafi yaho ikorera minisante icekinge machine nibiyikorerwaho, izabona ko abanyarwanda barenganye n'abanyarwanda ntibamenye ko barenganye kubera machine quantum uburyo ki yiba kandi besha abanyarwanda igatuma imitungo yabo itikira hejuru ikintu kiri mu Rwanda cy'abantu b'abatekamutwe. Abantu ndabizi ko abantu banyikoma ko machine ibemerera kandi bafasha kwiba, ariko ngewe ntabwo nko mu bavukiye mu buvuzi gakondo nkiga ubuvuzi bwa kizungu university nkayirangiza nkagaruka gukora gakondo kubera ko ari umwuga wa data wa sogokuruza kandi nkaba imiti nzi mu by'ukuri ivura bidasabye ko hakoreshwa ibinini. Nta pfunwe ngira yo kuvuga ko machine ibeshya kandi koko nagaragaza uko ibeshya imbere ya societe nyarwanda. Saba rero nkuko dukomeje Manuel wa tubwira mu by'ukuri byiza by'iki kiganiro dusoje, tuzatangira ikindi butaha. Urabona ko Imana Nyabingi na Ryangombe uyu munsi turakorotira kino kiganiro, ubutaha tuzahura tuganira ikiganiro yenda ikiganiro gikurikiraho kizaba yenda imihango n'imigenzo, imiziririzo, imihamuro, kubandwa, inzaratsi, imitsindo, imikagiro, amarozi n'imivurire gakondo. Waduha muri rusange intuza umwanzuro cyangwa se ibyiza muri rusange cyangwa se icyo isomo rihatse izo mana zabaye mu Rwanda kugeza no munsi, nubwo zigenda zicika cyangwa se nubwo hari abakizemera bakanazikorera, twese muri societe nyarwanda icyo umwanzuro ku icyo ngicyo tukazatangira ikindi. Okay, no kuvuga ngo tuzababwira ku mana ya Isiraheli, ari nubwo twazababwira wenda no ku mana y'Imaka cyangwa se n'Imana y'Irarire cyangwa se n'Imana yaciwe mu ijuru, ari bo abaciwe mu ijuru. Nabwo hari ikintu kimwe bafasha bamari iki Banyarwanda, cyangwa se iyo mana y'Imaka imari iki Banyarwanda, iyo mana y'Isiraheli imari iki Banyarwanda. Ubutaha rero ntuzacikwe n'iki kiganiro, reka twumve mu kanya dusoza. Murakoze cyane, ntabwo nababeshye. Umutumirwa wacu agize impamvu zimutungo yaragenda, buriya muzamwumva ubutaha. Mwumvishe rero ibyiza bya Nyabingi, mwumva ibyiza bya mateka y'u Rwanda, mwumva Ryangombe. Ubutaha aba badogiteri tuzaba turi kumwe, bazababwira uburyo Imana y'Imaka iteye, uburyo Imana ya Isiraheli, nyine mwumve itandukanirizo. Bamwe barabeshwe cyane mu by'ubuvuzi gakondo, ariko
turacyafite abadogiteri bazima basizwe amavuta n'Imana. Gumye mu bakurikire rero, ndabaha nimero yabo kugira ngo ufite ikibazo ajye abasha kubahamagara mbashe kubavura, atari bya bindi by'abanyamitwe bazunguza imiti mu muhanda. Nimero ya Emmanuel Dogiteri ni 0785521354, naho Tigo ni 0725959110. ndasubiramo MTN ni 0785521354, naho Tigo ni 0725959110. naho nimero ya Dogiteri Innocent ni 0783179225. Innocent ni 078882, ubwo ibaye 078888179225. murumva ko izi mana zagiye zikurikirana. habayeho Ryangombe, habaho Nyabingi, habaho na Gihanga wa mbere Ngoma Ijana ariwe wazamuye ubuvuzi gakondo mu by'imyemerere ya gakondo. murumva ko rero ari abahanga, kandi ari abahanga bavuga ibyo bazi. murumva ko ababyeyi babo babikoraga nabo, kandi bakaba babikora n'ibisekuruza byabo birabibemerera. murumva ko ari abavuzi ba original, niko nabyita. mwakoze rero gukurikirana igitaramo cyacu. tubararikiye ayo mateka yandi y'Imana y'Imaka n'Imana ya Isiraheli. mbese ntimuzacikwe, kuko ibi biganiro byacu biraryoshye kandi birimo ibyigishwa byinshi, birimo uko twabeshywe, birimo uko twataye umuco. hanyuma muzihitiremo nk'abantu mukurikize umuco w'iwacu, kuko umuco niwo dushaka gushyira imbere cyane, kubera ko waracitse. urebye abana b'iki gihe usanga nta muco, ukareba abantu bakuru binjiye mu bya gikristo ugasanga nta muco. ubwo rero naho ubutaha mugumye mugire amashyushyu yo kureba bino biganiro, kuko ni ibiganiro byubaka kandi biryoshye. mwakoze cyane rero, mugume mukurikirane ino channel. icyo usabwa ni ugukora subscribe, kanda like, kanda share, hanyuma wandike na comment kugira ngo tubashe kubona ibitekerezo byawe. Imana igomeze ibarinde.